bidasubirwaho iyi ni breaking news mu karere ka Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba, naho imipaka ihuza u Rwanda ndetse n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irafunzwe. Iyi mipaka ifunzwe nyuma y'uko ibi byahereye mu karere ka Rubavu ubwo hafungwaga imipaka kubera icyorezo cya Ebola. Rusizi naho rero byakomeje kugorana kuko imipaka ihuza akarere ka Rusizi ndetse n'umujyi wa Bukavu, iyi mipaka nayo imaze gufungwa kugeza kuri ubu ngubu. Nta muntu n'umwe ushobora kwambuka uyu mupaka ngo ave Bukavu ajye mu Rwanda cyangwa se ave mu Rwanda ajye Bukavu. Bikomeje kugorana kuko icyorezo cya Ebola cyakomeje guca ibintu, cyakomeje kwica abantu, gikomeje kwangiza bikomeye abaturage ba Kongo. Ari nayo mpamvu ubuyobozi bw'igihugu cyacu nabwo bukomeje gufata iya mbere kugira ngo bufunge imipaka, bikumire cyangwa se rukumire urujya n'uruza rw'abakongomani mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo abanyarwanda tubashe kwirinda. Ni uruhare rwawe wowe buri munyarwanda kugira ngo twirinde iki cyorezo. Icyo dusabwa nta kindi ni ugukurikiza amabwiriza ya leta. Niba ukunze channel yacu ntubure gukora subscribe, like, share na comment. Reka dukomeze n'andi makuru. Ubwo rero iyi mipaka yafungwaga mu by'ukuri byari bibabaje cyane kandi binarababaje kuko abaturage b'akarere ka Rusizi barahaha, bahahirana n'umujyi wa Bukavu, abaturage b'umujyi wa Bukavu bahahira mu Rwanda. Birababaje cyane kuko abaturage bahuye n'ikibazo gikomeye, ariko nanone ni byiza cyane kugufunga urujya n'uruza kuko icyorezo kiramutse kigeze mu banyarwanda mu by'ukuri twahura n'ibibazo bikomeye. Ngaho rero kora subscribe, like, share na comment. Turakomeza n'andi makuru mu yandi masaha aza gukurikira. Sharinga iki kiganiro kigere kuri buri umwe wese.